Kimwe mu bivugwa kuri Nyarunyonga, ari Umusingakazi w'igishega wari utuye ahitwa ku Rugarika rwa Kigese na Mibizi muri Rukoma, ubu hakaba ari mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo, akaba ataraburaga igisubizo ku kibazo cyose yabazwaga. Amateka yamwerekeye avuga ko yari afite abana b'abahungu bageze igihe cyo gushaka, asanga abagore babo nibaza bazagabana umutungo we, maze ashaka uburyo abo bahungu be batakubaka ngo ingo zikomere. Mu nyandiko zivuga ku gitabo cyitwa Abrégé de l'Ethno-Histoire du Rwanda, zivuga ko ubwo umuhungu we w'imfura yasabaga umukobwa witwaga Murorunkwere, ubukwe bwaratashye, ariko bakiri abageni abahinzi bajya guhinga bajyana na Nyirarunyonga, maze abwira mukazana we ati: "Ngiye kugera n'abahinzi, wowe usigare hano uteke, nibaza ubagaburire." Ino umuntu ateka igishyimbo kimwe kikabyara ibindi bikuzura inkono. Murumva ko yaramuhenze ubwenge. Umukazana nawe ati: "Ndabyumvise." Ubwo bafashe ishyimbo kikinaza mu nkono, ubundi yuzuzamo amazi, aracanira wose, amazi yajya gukama amazi akongeramo ayandi. Kera kabaye ngo abahinzi barataha. Ubwo Nyirarunyonga arebye mu nkono asanga amazi aruzuye, harimo na cya gishyimbo kimwe. Abwira abahinzi ati: "Nimukarabe mukazana bagaburire." Bagiye kurya, asutse ngo agaburire ibishyimbo, maze amazi yuzura inkoko zo kuriraho, barumirwa. Bahamagara umugabo we, nawe araza arumirwa, bahita bamusenda. Ubwo asubira iwabo arira, nawe ageze ababwira uko byamugendekeye. Usibye ibyo kandi, reka ngaruke ku nsigamigani akurikiwe n'abagabo ntikabasiga, ikaba insigamigani yakomotse kuri uyu Nyirarunyonga. Agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga ni umugani Abanyarwanda baca iyo bagiye umugambi urimo ingorane, nibwo bagira bati: "Agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga", wakomotse kuri Nyirarunyonga. Uyu Nyirarunyonga yari igishegabo cy'Umusingakazi cyari gituye ku Rugarika rwa Kigese na Mibirizi muri Rukoma, ubu ni mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo. Rimwe abahigi babyukije imboga ya Kigese mu nkuka ya Nyabarongo, izamuka uwo musozi irawurenga, ifata Mibirizi. Abahigi bayamagirira batabaza abahinzi n'abashumba bo muri ako kagari, irenga Mibirizi ifata Rugarika bati bakiyomereye. Ubwo Abanyarugarika bayibonye bavuza induru, bahururana amacumu n'imiheto, barayigerekana, bayirukana Rugarika yose, irayirenga isingira Amagu. Abaho bayitanga imbere, imanuka igana mu Kadasaya ka Ngoma. Ubwo abagore n'abana bari bavuye mu mago bagera ahagaragara bagira ngo bayirebe, kuko abenshi bari batarayibona. Abo bagore na Nyirarunyonga akabamo. Nuko abagore batangira gutangarira ukuntu imboga ari igikoko giteye ubaka, gifite imbaraga. Nyirarunyonga arababwira ati: "Muratangazwa n'uko uriya mboga ingana n'uburyo iteye ubwoba?" Bati: "None se uruzi ko idateye ubwoba koko? Uretse ko bari abagabo bayirukanka inyuma ari abasazi, ubundi kiriya kintu cyakwicwa ni iki?" Nyirarunyonga, cya gishegabo cy'Umusingakazi, arabaseka ati: "Abagore muri abapfu. Aho gutangara, ahubwo nimujye kwanika amasaka, musye imitsima, muze kubona icyo murisha inyama. Uko nabibonye barayica nta shiti." Abandi bagore bati: "Ahubwo dufite ubwoba ko itwicira abagabo ikabatsemba, noneho uti nimusye mubone icyo murisha inyama zayo." Nyirarunyonga ati: "Yewe, noneho mubana n'abagabo mutabazi. Agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga. Barayica mba nambaye abakuru b'i Rwanda. Ndarahiye, ngaho namwe nimurahire maze dutege." Mu gihe bakiri muri izo mpaka, bumva amahembe aravuze abikira ishyamba ngo inyamaswa imaze kugwa. Mu mugenzo wa gihigi, iyo bagushije inyamaswa nini bagitangira umuhigo, bavuza amahembe akanya gato, babyitirira kubikira ishyamba, ngo ni ukubika iyo nyamaswa bishe kugira ngo ishyamba ryayibyaye ribimenye. Ubwo bajyaga impaka, Nyirarunyonga bemeza ko nta kinanira abagabo, abandi nabo bafite impungenge z'uko abagabo babo batari bugaruke bose kubera icyo gisimba giteye ubwoba. Ubwo bumvise imbere ko iyo mbogo rivuze, Nyirarunyonga ati: "Ihembe ntimuzi icyaryo?" Abandi bati: "Twakimenye, wavuze ukuri." Ubwo bava kuri izo mpaka. Naho uko induru yavugaga, abantu bahororeraga iyo mbogo, abayibonye bayihishaga itarabarabukwa, bakajya mu bicu yabatunguka bakayivutagura imyambi. Ubwo yafata ku wundi musozi bakayigenza batyo. Imaze kugera hagati ya Kibuga na Ngoma ho ku Mayaga, iraremba, irindira mu gihuru, bayicira amasoko, barayihuhura. Ubwo barabaga maze bagabana inyama. Kuva muri icyo gihe cyo hambere, ntawe ubanzwe washobora kurya imbogo, kuko barerishe Ryangombe. Ubwo rero baryaga inyama zayo n'ababaga batarabanzwe bitwaga inzigo. Ngaruka kuri uyu Ryangombe, Abanyarwanda ba kera babandwaga, yari nk'imana yabo. Gusa Ryangombe yari mwene Nyiraryangombe w'Umusumbakazi na Babinga ba Nyundo, niyo mpamvu bamwita Ryangombe rya Babinga ba Nyundo. Ryangombe kandi yari yaravutse ari ikinege. Garutse kuri iyi nsigamigani, agakurikiwe n'abagabo ntikabasiga. Nuko bitinze, abahigi n'abari bakurikiye ya mbogo barahinguka n'ibinyama byinshi, buri muntu yikoreye, kuko n'uwaziraga kuzirya yazizaniraga imbwa ndetse n'abana. Abagabo batekereza abagore babo ubugeni bakoresheje kugira ngo bashobore kuyica. Abagore nabo baterurira abagabo babo ko Nyirarunyonga yabahamije ko bari buyice, ababwira ngo ntibasiga akurikiwe n'abagabo ntikabasiga. Ijambo rero rya Nyirarunyonga ryamamara. Ubwo nsubiye kuri Nyirarunyonga, twabonye ko yagize uruhare mu kwirukanisha umukazana we, amubeshye ko iwabo bateka igishyimbo kimwe ubundi kikuzura inkono, maze ibyo byatumye bamusenda. Uwo mukazana wa Nyirarunyonga amaze gusendwa cyangwa se kwirukanwa, imiryango yarateranye yeza ko inkwano zidasubira, ahubwo basimbuza Murorunkwere murumuna we. Ubwo murumuna we yari yumvise uko byagendekeye mukuru we, maze agenda afite ubwenge atari nka mukuru we. Abagabo b'ibikuba baramuhetse no kwa Nyirarunyonga. Bageze mu marembo, Nyirarunyonga aza kumuramutsa ati: "Uraho mukazana?" Undi ati: "Ndakomeye mawe." Nyirarunyonga ati: "Yewe, noneho harajwe." Umukana nawe ati: "Erega nawe ntihaje, hari hasanzwe." Nyirarunyonga ku mutima tuyutangana, byumvikana ko iwe yarazanye imigambi mishya kuruta mukuru we. Ubwo Nyirarunyonga akora nka mbere, nawe amusigira igishyimbo kimwe. Umukazana nyirabukwe asohotse, afata igiseke ajya mu mutiba, yora ibishyimbo byinshi, ariko kandi anafata n'ibihaza arateka. Abahinzi batashye agaburira nyirabukwe, Nyirarunyonga arumirwa. Bukeye Nyirarunyonga aramubwira ati: "Mukazana, ajya kwahira ubwatsi bw'inyamaswa ziri mu biraro." Mukazana we asohotse, Nyirarunyonga ajya mu biraro by'inyana, yica akanyana, arakajyana akaryamisha ku rutara rwa mukazana we, aricecekera. Ubwo nawe yagira ngo amubone ibinyoma byo kumuhimbira. Ubwo mukazana azanye ubwana, haraburamo inyana, umutima uramukubita. Agiye mu nzu, asanga agatumbi kayo ku rutara rwe, acunga ku jisho nyirabukwe. Nyirarunyonga arayirukankana no ku rutara rwa nyirabukwe ayishyiraho. Ubundi ubwo mukazana nawe aricecekera. Inka zitangiye gukamwa, bashaka inyana irabura. Nyirarunyonga mu rwirutso rwinshi no kwishongora nibwo ateruye ati: "Mwarebeye kwa mukazana?" Bagezeyo barayibura. Ubwo aho byari bibaye guhigana hagati ya Nyirarunyonga ndetse na mukazana we. Bidatinze mukazana nawe aravuga ati: "Mwarebe se no kwa mabwe?" Baragenda barareba koko, basanga akanyana gapfuye kari ku rutara rwe. Ubwo bose barumirwa, induru ziravuga, imiryango iraterana. Mukazana avuga ko na mukuru we ari we wamwirukanishije. Ubwo ibya Nyirarunyonga biramenyekana. Ibyo bitekerezo bivuga ku mateka amwerekezaho bikomeza kuvuga ko Nyirarunyonga atari asanzwe. Aho niho amateka amugarukaho amugaragaza nk'umugore w'igishegabo, aho ngo izina igishegabo bishoboka kuba byarakomotse ku bikorwa bye byihariye byamuranze mu gihe cye. Ubundi ngo Nyirarunyonga yari umugore wakundaga kuryamana n'abagabo atitaye ku ngano y'imyaka bafite, kubera ko yari asanga mu irari ry'igitsina gabo. Ngo yaje kumenyekana ari umupfakazi, ariko ngo akaba yari afite abakwe n'abakazana. Twabonye ko mu busanzwe atajyaga buri igisubizo ku kibazo cyose yabazwaga, ibyatumaga yarafatwaga nk'umugore ufite imyitwarire yihariye, rimwe na rimwe usobanutse kandi kurusha abandi mu gihe cye. Ubwabyo kuba Nyirarunyonga ataraburaga icyo asubiza nuko yabaga yigiriye icyizere, akitinyuka, akagira icyo ashaka kugeraho mu bandi bagore. Urugero rwe rwumvikana ni uburyo Nyirarunyonga yabwiye ba bagore bari bafitiye ubwoba abagabo babo ko imboga iri bubivugane, ariko bakababwira ko badakwiye gutinya, ahubwo bagashaka icyo barisha inyama. Impamvu nta yindi, ni uko yumvaga ko byanze bikunze itagomba kubava mu nzara. Uruhare rwa Nyirarunyonga mu gutanga ako kanya, umushumba abonye Nyirarunyonga uburakari afite n'abana abyaye, undi mu gisubizo cye babwira ko nta mupfakazi uyigaya. Usibye ibyo kandi, ngo Nyirarunyonga yadukanye ingeso yo kuryamana n'abakwe be. Nabwo bagenzi be b'abagore bamubajije impamvu ashaka gusenyera abakobwa be, Nyirarunyonga utaraburaga igisubizo asubiza, ubwo abasubiza ko ibyo akora n'abakwe batari ugusambana. Ikindi kintu Nyirarunyonga yakoze cyerekana imiterere ye ni uko ngo ubwo hari umushumba wari uje kumuragirira igisigati, ubwo Nyirarunyonga amubonye ngo ajye gufata inkoni ngo amukubite, kuko yari azi no kurwana. Ubwo ako kanya umushumba abonye Nyirarunyonga uburakari afite, ahita yibuka ibyo Nyirarunyonga akunda cyane. Ubwo umushumba aryama agaramye, kurya kera nta myenda yabagaho. Ubwo Nyirarunyonga akubise ijisho kuri wa mushumba aho agaramye, ahita ashira uburakari yari azanye bwo kumukubita. Birumvikana ukuntu yatangiye kwisetsa. Ubwo aratuza, ngo ari nako irari rye ryahitaga rizamuka, ngo ahita yivugisha ati: "Bamwe basakuriza n'iyi nitoraguriye, hari urubanza rwayo?" Ubwo aragenda yegereza wa mushumba yitoraguriye, ashira uburakari atyo. Nubwo kandi uwo Nyirarunyonga avugwaho ibi byose byari bihabanye n'imibereho y'umugore w'icyo gihe, ibindi bitekerezo bimwerekeyeho bivuga ko ubusanzwe yari umukecuru w'umukungukazi ukize ku myaka ndetse no ku matungo. Kuri ubu rero, nubwo usanga insigamigani yakomotse kuri uwo Nyirarunyonga ikoreshwa cyane igaragaza ubushobozi bw'abagabo imbere y'abagore, ubu abagore nabo bamenye ubushobozi bwabo kandi mu burenganzira n'ubwumvikane bwabo. Kuri ubu nabo icyo biyemeje bashirwa bakigezeho. Uruhare ntabwo rukiri urw'abagabo gusa, ahubwo n'abagore bafite uruhare mu bikorwa bikomeye kandi byiza. Igitekerezo.